Yesu ashimwe mana yawe icyubahiro umunsi wa 34 umutekereza nk'umugaragu. Umugaragu wanjye Kalebu we atekereza bitandukanye n'abandi kandi akurikira uko muyobora muri byose mu kubara 14:24. Ngo mujye mwitekereza nk'uko Kristo yitekerezaga. Gukorera Imana bitangira ku bitekerezo. Kuba umugaragu bisaba guhinduka mu bitekerezo, bigasaba guhinduka mu buryo ubona ibintu. Imana iteka ireba ikidutera gukora ibyo dukora kuruta ibyo dukora ubwabyo. Mu maso y'Imana ibidukoresha bigira agaciro kuruta ibyo tugeraho. Umwami Amasiya ntiyanejeje Imana kuko yakoze ibishimwa n'Uwiteka, ariko abikora umutima we udatunganye rwose. Umutima w'abagaragu nyakuri bakorera Imana ugengwa n'ibitekerezo bitanu. Icya mbere, abagaragu batekereza ku bandi kuruta uko bitekerezaho. Abagaragu bareba abandi ntibirebaho. Uko niko guca bugufi nyakuri, ni ukwitegereza nk'ubusa, ahubwo ni ukwitekereza na busa. Abagaragu nyakuri baribagirwa. Pawulo yaravuze ngo mwibagirwe ubwanyu kugira ngo musohore kuzirikana abandi. Ibyo ni byo kubura ubuzima bwawe, ni ukwiyibagirwa kubera gukorera abandi. Iyo tutakita ku bukene bwacu bwite, nibwo tubona ubukene bw'abandi. Na Yesu ubwe yisize ubusa ubwo yafataga akamaro k'umugaragu w'imbata. Ni ryari uheruka kwisiga ubusa kugira ngo wite ku nyungu z'undi muntu? Ntushobora kuba umugaragu iyo ucyuzuye kwirebaho. Iyo twibagiwe nibwo dutangira gukora ibintu bizahora byibukwa. Ikibabaje ni uko imirimo myinshi dukora ibigamije inyungu zacu bwite, tugakorera abandi uko dushaka ko badukunda cyangwa ko badushima cyangwa ko ngo tugere ku ntego zacu bwite. Ibyo ni ukuzamukira ku bandi, ntabwo ari ukubakorera. Icyo gihe cyose tuba dukora dutekereza uburyo turi beza n'ibitangaza. Hari n'abakoresha umurimo w'Imana nka ruswa baha Imana, nk'aho bayibwiye bati tuzagukorera ibi Imana, ariko nawe uzadukorera biriya. Abagaragu nyakuri ntibagerageza gukoresha Imana ngo bigerere ku ntego zabo, ahubwo barareka Imana ikabakoresha ngo yisohoreze imigambi yayo. Umuco mwiza wo kwibagirwa usa n'ubudahemuka, nawo ntuboneka henshi. Ku bantu bose Pawulo yari azi, Timoteyo wenyine niwe atanga urugero rw'uwo muco mwiza. Gutegeka nk'umugaragu, gutekereza nk'umugaragu ni ikintu gikomeye kuko gihabanye na kamere muntu. Ubusanzwe ku bwa kamere yanjye nirebaho, kenshi mba ntekereza ibyanjye gusa. Niyo mpamvu guca bugufi bihora ari intambara ya buri munsi. Ni isomo nkenera kwiga nkarisubiramo kenshi. Uburyo bwo kwitwara nk'umugaragu mpura nabwo inshuro nyinshi ku munsi. Nkaba ngomba guhitamo hagati yo kwita ku nyungu zanjye cyangwa kwita ku z'abandi. Kutiyitaho ni wo mutima wo kuba umugaragu. Nushaka gupima umutima wawe w'ubugaragu aho ugeze, ujye ureba uburyo wifata iyo hari ugufashe nk'umugaragu. Wifata ute iyo abantu batakwitayeho cyangwa bakagutwaza igitugu cyangwa bakagufata nk'umuntu usuzuguritse? Bibiliya iratubwira ngo umuntu nashaka gukubikaho urusyo, ujye ubifata nk'uburyo ubonye bwo kwimenyereza kuba umugaragu. Abagaragu batekereza nk'ibisonga aho kwifata nka ba nyiri ibintu. Abagaragu bahora bibuka ko byose ari iby'Imana. Muri Bibiliya, igisonga cyabaga ari umuntu washinzwe gucunga urugo rw'undi muntu. Yozefu yari igisonga igihe yari afungiye muri Egiputa. Potifari yari yarashinze Yozefu imicungire y'urugo rwe. Nyuma umukuru wa gereza ashinga Yozefu kuyimucungira. Amaherezo Farawo amushinga igihugu cyose. Kuba umugaragu bijyana no kuba igisonga, kuko Imana idutegerezaho kuba abiringirwa muri ibyo byombi. Bibiliya iravuga ngo ibisonga bishakwaho kuba abiringirwa kuri Shebuja. Ese ubutunzi Imana yakubikije ubukoresha ute? Kugira ngo ushobore kuba umugaragu nyakuri, ugomba gukemura ikibazo cy'imikoreshereze y'amafaranga mu buzima bwawe. Yesu yaravuze ngo nta mugaragu wakeza abami babiri. Ntimubasha gukiza Imana n'ubutunzi. Ntabwo yavuze ngo
ntimwagombye, ahubwo yaravuze ngo ntimusobora, ntibishoboka. Kuberaho gukorera Imana no kuberaho kugwiza ubutungo ni intego ebyiri zitabangikana. Ese muri zombi urahitamo iyihe? Niba uri umugaragu w'Imana, ntushobora gukorera Imana ngo ugire n'igihe cyo kwiterera uturaka twawe, kuko igihe cyose ufite n'icy'Imana ishaka ko uyiyegurira burundu, ntiyemera ubudahemuka bwa rimwe na rimwe. Ubutunzi nicyo kintu cyiza mbere y'ibintu byose, gishobora gusimbura Imana mu buzima bwawe. Abantu benshi bagiye bava mu nzira yo gukorera Imana kubera gushaka ubutunzi kuruta indi mpamvu iyo ariyo yose. Bene abo baba bavuga ngo nimara kugera ku ntego zanjye mu by'ubutunzi nzakorera Imana. Icyo ni icyemezo cy'ubupfu bazahora bicuza iteka ritagira iherezo. Iyo Yesu ari umwami wawe, amafaranga aragukorera. Iyo amafaranga ari yo mwami wawe, uhinduka umugaragu wayo. Kugira ubutunzi ntabwo ari icyaha, ariko kutabukoresha mu buryo buhesha Imana icyubahiro ni icyaha. Abagaragu b'Imana bahora bahangayikishijwe n'umurimo w'Imana kuruta kurundanya ubutunzi. Bibiliya irasobanutse kuri ibyo. Imana ikoresha ubutunzi ngo ipime ubudahemuka bwawe nk'umugaragu. Niyo mpamvu Yesu yigishije ku mafaranga kuruta uko yigishije ku ijuru cyangwa ku muriro. Niyo yavuze ngo niba utarakiranutse ubikijwe ubutunzi bw'isi, ninde uzakubitsa ubutunzi nyakuri? Uburyo ucunga umutungo wawe bigira ingaruka ikomeye ku buryo Imana izaha umugisha ubuzima bwawe. Mu gice cya 31 navuzemo abantu b'uburyo bubiri: abubaha, abubaka ubwami bw'Imana, n'abubaka umutungo. Ayo matsinda yombi ahurira kuri byinshi. Bafite impano yo gutangira imirimo ibyara inyungu ikajya imbere. Bazi guciririkanya no kugurisha ibintu, kandi bazi gukora bakunguka. Abubaka umutungo bakomeza kwirundanyiriza ubutunzi uko babonye kose, naho abubaka ubwami bw'Imana bo bahindura iyo mikorere. Nabo bakomeza gushaka uburyo bwo kunguka menshi bishoboka, ariko bakabikorera kugira ngo babone menshi yo gutanga. Bakoresha ubutunzi bwabo kugira ngo bubake itorero ry'Imana n'umurimo waryo ku isi. Mu itorero ryacu rya Sadebac dufitemo abayobozi b'ibigo n'abacuruzi bihaye gahunda yo gukorera amafaranga menshi ashoboka kugira ngo babone amafaranga menshi yo guteza imbere ubwami bw'Imana. Reka ngutere umwete wo kuganira na pastori wawe kugira ngo namwe mutangire itsinda ry'abubaka ubwami bw'Imana mu itorero ryanyu. Nukenera imfashanyigisho wabonamo ibisobanuro birutaho, urebe mu mugereka wa kabiri. Abagaragu bahora batekereza umurimo bashinzwe batitaye ku byo abandi bakora. Ntabwo bigereranya, ntibaca imanza cyangwa ngo bahore bapiganwa n'abandi bagaragu cyangwa n'indi mirimo. Bahora bahugiye mu byo Imana yabahaye gukora, nta mwanya baba bafitiye ibyo bindi. Kurushanwa hagati y'abakozi b'Imana ni ibintu bidafite inshingano kubera impamvu nyinshi. Icya mbere, twese tumenye ikipe imwe, intego yacu ni imwe yo guhesha Imana icyubahiro, si twe tugomba kugaragara. Ikindi, twahawe inshingano zitandukanye kandi buri wese yaremwe mu buryo bwihariye. Pawulo yabivuze neza ati, ntabwo dukwiye kwigereranya nk'abo umwe ari mwiza undi akaba mubi. Hari ibintu bifite agaciro kurutaho twakoresha iminsi yo kubaho kwacu, kandi buri wese muri twe yaremwe mu buryo bwihariye. Abagaragu nyakuri nta mwanya wabonera ubudodi bw'ishyari. Iyo duhugiye mu gukora imirimo twahawe, nta mwanya ubona wo kujya mu kunegurana. Buri munota utakara uvuga abandi washoboraga gukoreshwa ubakorera. Ubwo Marita yitotomberaga murumuna we amurega kuri Yesu ko atarimo kumufasha imirimo, yahise atakaza umutima w'umugaragu. Abagaragu nyakuri ntibitotomba, bavuga ko batitaweho, ntibagira umwanya wo kwirebaho no kwibabarira, kandi ntibagirira ishyari abatarimo gukora. Byose babiha Imana bagakomeza bagakora. Si umurimo wacu gucira imanza abandi bagaragu ba databuja. Bibiliya iravuga ngo urinde wo ucira umugaragu w'abandi rubanza, umwami ni we uzemeza niba umugaragu we yarakoze neza. Nta nubwo ari umurimo wacu kugerageza kwirengera iyo hari abatuvuze nabi. Jya ureka shobuja akuburanire. Ukurikire urugero rwa Mose.
yagaragaje ikitekerezo cyo guca bugufi igihe bari bamuhangurukiye. Na Nehemia niko yabigenje ubwo yasubizaga abamuvugaga nabi yoroheje agira ati, ndakora umurimo ukomeye, sinashobora kuwusiga ngo manuke mbasange. Nukora nka Yesu, ugihora witeguye ko abantu bazakuvuga nabi. Isi ndetse n'abantu benshi mu itorero ntabwo bazi neza iby'Imana iha agaciro. Kimwe mu bikorwa by'urukundo cyakorewe Yesu cyagawe n'abigishwa be. Mariya yari yafashe icyo yari afite gifite agaciro, amavuta ahumura neza y'igiciro cyinshi ayasuka kuri Yesu. Icyo gikorwa cy'ubwitange abigishwa bakibonye nko kwangiza, ariko Yesu aramurengera avuga ko ari umurimo mwiza kandi ibyo byari bihagije. Ibyo ukora Kristo byose ntabwo biba bipfuye ubusa, kabone niyo abandi babibona nabi. Abagaragu bashingira agaciro kabo kuri Kristo. Kuba bahora bibuka ko bakunzwe kandi bemerwa ku bw'ubuntu gusa, abagaragu ntibakenera kugaragaza ko bafite agaciro. Bemerana umutima ukunze imirimo ubundi igaragara nk'isuzuguritse iri hasi cyane mu maso yabuzuye gushidikanya. Urugero rwiza rwo gukora bishingikiye ku kumenya neza agaciro kawe ni igihe Yesu yozaga ibirenge yabigishwa. Muri icyo gihe koza ibirenge byari nko gukora akazi ko guhanagura inkweto, kari akazi gasuzuguritse kuri benshi. Ariko kubera ko Yesu yari azi neza uwo ari we, ntabwo yumvaga ko ako kazi kamutesha icyubahiro. Bibiliya ivuga ngo Yesu amenye ko se amweguriye byose kandi ko yavuye ku Mana kandi asubira ku Mana, ahaguruka aho yariraga yiyambura umwitero we, yenda igitambaro aragikenyeza. Niba wiyemeze ko umugaragu ubanze umenye icyo uri cyo muri Kristo. Abantu bafite umutima uhamye nibo bashobora kuba abagaragu. Abantu buzuye kwishidikanya bahora bahangayikishijwe n'uburyo bagaragara mu maso y'abandi. Bahora batinya ko intege nke zabo zagaragara, bityo bagahora bihisha inyuma y'ibicocero by'ubwirasi no kwiyerekana uko batari. Uko ugenda urushaho kugira gushidikanya mu mutima, niko uzarushaho gushaka ko abantu bagukorera kandi niko uzarushaho gushaka ko bagushima. Henry Nouwen yaravuze ngo nidushaka kugirira abandi akamaro tugomba kubanza tugapfa kuri bo. Ni ukuvuga tugomba kubanza tukareka gushakira agaciro kacu mu buryo batubona, nibwo tuzagira umudendezo wo kugira impuhwe ntacyo twikanga. Iyo ushingiye agaciro kawe n'icyo uri cyo ku mibanire yawe na Kristo, nibwo ubuhoka mu byo abandi bagutekerezaho, ibyo akaba ari byo bigusohoza kubakorera neza by'ukuri. Abagaragu ntibakenera kumanika imidari n'ibihamya by'uburyo bwinshi batsindiye ngo berekane ko bakoze. Ntibahora bashakisha amazina mashya yerekana ibyo bari byo, kandi ntabwo bambara ibisura byo gukomera. Abagaragu ntibashakira agaciro kabo kubyerekana ko bakomeye cyangwa mu byo bagezeho. Pawulo aravuze ngo usobora kwiyogeza uko ashaka, ariko gushimwa kugira ngo kumara ugira icyamara nukuva ku mwami wacu. Niba hari umuntu wari kujya yirata aho avuka ndetse akajya yibutsa abantu uwo bavuka n'uwari we, ni Yakobo mwene nyina wa Yesu. We yari afite icyubahiro cyo kuba yarakuranye na Yesu nk'umuvandimwe. Nyamara igihe yatangiraga kwandika urwandiko rwe, yahisemo kwiyita imbata y'Imana n'iy'Umwami Yesu Kristo. Uko ugenda urushaho kuba hafi ya Yesu, niko urushaho kudakenera kwiyamamaza. Abagaragu banezererwa gukorera Imana ntibayibone nk'akazi. Bishimira gufasha abandi, bakishimira gukemura ibibazo no gukorera Imana. Bakorera Umwami banezerewe. Kuki rero bakora banezerewe? Kuko bakunda Umwami wabo, bakishimira ubuntu bwe, bakamenya ko gukorera abandi ari bwo buryo bwiza bwo gukoresha ubuzima bwawe. Kandi bazi ko Imana yabasezeranije igihembo. Yesu yadusezeranije ngo umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. Pawulo nawe yagize ati, ntizibagirwa uburyo mwitanze muyikorera n'urukundo mwayikunze mukarugaragaza mwita ku bandi bizera. Tekereza uko byagenda nibura 10% by'abakristo ku isi yose baramutse bitaye
ku muhamagaro wabo bakaba abagaragu nyakuri. Utekereza ibyiza byakorwa uko bingana. Ese wifuza kuba umwe muri we nabo bantu, ntiwite ku myaka yawe. Imana izagukoresha nutangira gukora no gutekereza nk'umugaragu. Albert Swensen yaravuze ngo abanyamunezero nyakuri ku isi ni abantu bize kwita ku bandi. Umunsi wa 44, gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye, ingingo yo kuzirikana. Niba nshaka kuba umugaragu, ngomba kwiga gutekereza nk'umugaragu. Umurongo wo gufata mu mutwe. Mugire wa mutima wari muri Yesu Kristo, Abafilipi 2:5. Ikibazo cyo gutekerezaho. Ubusanzwe ni iki mpoza ku mutima? Nuko abandi banyitaho cyangwa no gushaka uburyo bwo kwita ku bandi?